uwo mugore wanjye rero namushatse n'ubundi narahuye n'icyo kuko izo ngaruka zose nakundaga kubabwira byambere ku mudamu wanjye niwakundaga kubimbwira kuko byagezaho naho tunanatandukana. Biranshimishije cyane kuba nahuye na familia y'abantu babiri nkamwe kandi umugabo afite amateka nk'aya yo kwikinisha n'ingaruka zabyo yaje guhura nazo. Ibyo avuga ni ukuri? Ibyo avuga ni ukuri byatubayeho. Aho twamaranye imyaka igera kuri itatu yose dutegereje urubyaro twararubuze. Mu by'ukuri tukayoboga ibyatubayeho, bamwe bakatubwira bati bashobora kuba barabarozi. Kubera ko twari abakirisito tukavuga tuti nta reka tumanze turebe uko byagenda. Ariko n'ubundi biranga burundu birangira dutandukanye. Kubera ko yagiraga zimwe muri za ngaruka yababwiye akarangiza vuba njye nkumva birambangame. Yes, kubakurikirana Afrimax TV mwongeye mwiriweho amakuru yanyu. Ndakeka ko mumeze neza cyane kandi muka muri mukurikirana Afrimax TV gatano kuri gatano. My name is Bakti and this is Afrimax TV. You can subscribe n'inzogera ku ruhande gahunda zacu zose zikugeraho vuba kandi byihuse cyane. Ubwo ariko kose uyu munsi narimo gutekereza ku bintu byinshi by'ubuzima bwa buri munsi. Mu gutekereza kwanjye nahise mpura n'umuntu ufite ikibazo. Yari afite ikibazo. Iki kibazo kimeze gute? Ikibazo cyo kwikinisha. Nimba wikinishije mu gihe kinini bajya bavuga ngo kurangiza. Biba ari vuba. Noneho ni ibintu iyo ndimo kubivuga gutyo umuntu ashobora guseka akita yibaza ese bakti uyu munsi ntibiceje kutuzanira. Ariko ko ariko kose tukaba dufite umugabo hano witwa Peter afite experience ibi bintu arabizi. Reka tubwire ibintu byo kukinisha bitangiye gute bigenda gute noneho ingaruka zazo ni ibiki. None tuze gushaka n'abantu bazi muri kubijyanye n'ibyo ngibyo turebe ese niki cyakorwa kugira ngo cyangwa niki cyakozwe kugira ngo gahunda zigende neza. Peter, welcome to the show. Nkuko warumaze kubivuga amazina yanjye banyita mukotanyi Peter. Nkaba narahuye n'ikibazo cyo ubwo nigaga sogonderi nawe n'ikibazo cyo kwikinisha. Ariko ibyo nabikoraga bitewe n'uko hari abanyeshuri bagenzi banjye nabonaga babikora. Nanjye bitewe nuko nangaga ibijyanye n'ubusambanyi nanjye nkabikora natangiye kubikora bitewe nuko ari bagenzi banjye babikoraga twiganaga biba ngombwa yuko nanjye mbikora. Ariko nyuma byaje kugenda bingiraho ingaruka kuko nabashe kuba nabikoraho imyaka igera muri ine. Ariko nyuma yo kugeraho ingaruka nahuye n'ingaruka nyinshi cyane zitandukanye. Aho utaragera kuri izo ngaruka wahuye nazo reka tugaruke inyuma gatoya mu kwikinisha. Bwa mbere ubitangira byari bimeze gute? Bwa mbere mbitangira kuko hari abanyeshuri hari groupe nagenderagamo barambwira ati rero hari ibintu tujya dukora kugira ngo tubashe kwishimisha kubasha kwirinda irari ryacu. Ariko nyinshi byinjiramo bwa mbere numvise ari ibintu bisanzwe nabikoze bwa mbere numva ni ibintu byiza biba ngombwa yuko mbikomeza. Ariko nyuma byaje kungiraho ingaruka nyinshi zitandukanye. Reka nkubaze akabazo k'amatsiko. Ubwa mbere wikinisha wararangije? Ubwa mbere nikinisha ubwa mbere byaranze. Ubwa kabiri mbigerageje mbona birashobotse. None birakuryohera uhita ukubita imyaka ingahe? Ndakubise imyaka igera muri ine yose. Ni hatari cyane. None muri iyo myaka ine urimo kwikinisha tunyuzemo gatoya maze uze kutubwira ingaruka zabyo. Nyuma y'iyo myaka ine namaje kubikora nuko nakomeza kugenda mbibabwira. Nyuma byaje kumviramo ibibazo bitandukanye naho nyuma naje gushaka umugore. Ariko nyuma ntarashaka umudamu nahuraga n'ikibazo cy'uko arije najyaga kwihagarika akazana n'amasohoro biturutse ni ku kibazo cyo kwikinisha. Bigeraho naho bijyanye n'udusaba tw'intanga twanjye uburyo twanganaga twagiye tugabanuka kamwe kagasumbana n'akandi kugeza naho n'iyo nakuraga ibara mpuzabitsina nararangizaga. Naho igitsina cyanjye cyagendaga kigabanuka gitakaza ubushobozi bwayo ugasanga byari ibintu byari bigoranye cyane. So kwikinisha gufite ingaruka nyinshi cyane.
kwikinisha nkuko nari maze kubabwira ngiye ndabibahera aho ubuhamya nk'umuntu byabayeho kuko burya nk'umuntu wabibabwira atarabikoze yakumva ari ibintu bisanzwe ariko kwikinisha ni ikintu gigoranye cyane wo iyo wabikoze nibwo urushaho kugenda ubibona w'ingaruka nyinshi zitandukanye ebu tunyuze muri zo ngaruka zo kwikinisha kuko ufite experience warabikoze imyaka ingahe yose imyaka ine noneho ingaruka zo kwikinisha nizi ingaruka zo kwikinisha ari ingaruka nyinshi cyane hari nko kurangiza vura nkuko nabibabwiraga byambayeho ikindi nagize ni uburyo intanga zanjye zagabanagwa ubushobozi kugeza naho nageza naho nshaka umugore mbana n'umugore tumarana imyaka igera muri itatu tutarabona umwana ariko nyuma twaje naje kubikurikirana nsanga nizangaruka nahuye nazo zo kwikinisha kuko byageza nkuko nabibabwiraga intanga zanjye zari zarahindutse amazi zaragabanutse ibijyanye n'ireme ryazo zarage uburyo zari zimeze zari zaragabanutse cyane kugira ngo ubimenye ko urangiza vuba nyuma kuba wikinishije mu gihe kinini ukamenya ko ebantu ubu ngubu gahunda zanjye iyo nazikoze ndangiza vuba wabimenye gute wabimenye ryari nkuko warumaze kukimbaza icyo kibazo nahuye nacyo byabaye ngombwa yuko naganye abaganga babasha kuba bamvura hari aho nabashe kuba nagana babasha kundebera uburyo impagarikiye y'umubiri wanjye wose uburyo ihagaze nibwo utarajya kwa muganga kugira ngo ubimenye wenyine ku giti cyawe ko ubu ngubu ndangiza vuba biratandukanye nuko narangizaga mbere byaterwaga niyo iyo najyaga gukora imibonano mpuzabitsina nabangamiraga uwo twabikoraniraga kambwira ati rwose ibi ni ibiki ubunkorera wasagaga nko ku munota umwe njya gukora imibonano mpuzabitsina nkahita ndangiza igahitigwa ugasanga birantera ipfunwe kuri njyewe no kombikoreye bikagenda bimuviramo ingaruka zita kuko yarambwiraga ati ahura n'ibibazo byo kuribwa mu kiziba cy'inda byo kuribwa umugongo ugasanga ndamuteze ingorane zitandukanye ufite umugore mfite umugore okay umugore wamushatse ufite icyo kibazo cyo kurangiza vuba cyangwa wamushatse nyuma umaze gukira cyangwa byari bimeze gute uwo mugore wanjye rero namushatse n'ubundi narahuye n'icyo kuko izo ngaruka zose nakundaga kubabwira byambere ku mudamu wanjye niwe wakundaga kubimbwira kuko byagezaho naho tunanatandukana muratandukana kubera ko abantu bakozagaho gahunda zigahita zirangira ku kandi birababaza ariko kuri wowe birababaza kuko bigutera ipfunwe nko ku mugore yawe kuba ati se kuko uri umugabo abandi bagabo hari uburyo babigenza ati wowe urabona bizarangira gute kugeza naho twamaranye igihe kirekire tutabyara kuko twamaranye igihe cy'imyaka itatu ati se ufite ikihe kibazo ni njye ntabyara cyangwa niwe utabyara ariko nza gukura nsanga impamvu icyo kibazo cyagendaga kibaho zaruko nahuye na cya kibazo cyo kwikinisha hari ikindi kibazo wambwiye ngo ugasanga intanga zawe ntabwo zirimo gufunctioninga neza nk'umuntu muzima ibyo nacyo cyari kimeze gute ku bijyanye n'ibyo nakubiraga ibijyanye n'intanga zanjye uburyo zari zimeze zo zabaga ari amazi mbere nk'iki bitangira zo zazaga zifashe ariko nyuma naze kubite nuko nakomeje kubikora ndavuga ngo ni ikintu cyari cyarambara yo kuroye kuko no kubihagarika uretse Imana yonyine cyangwa n'imiti nakoresheje nibyo byamfasha ariko ubundi nagiye nabikoraga nazanaga intanga z'amazi amazi intanga z'amazi kuko cyane na Afrimax TV ngira ngo murimo kubyumva nimba ufite iyo mico cyangwa izo ngeso zo kwikinisha stop it today bireke none kuko ntabwo ari ibintu byiza mu by'ukuri kuko nukomeza uzahura n'iki kibazo wawe uno mugabo yahuye nacyo cyo kurangiza vuba intanga zawe nazo zigahinduka amazi sinzi nimba byagushimisha umugore mu rugo yahita kubwira ngo njye ndigendeye ku bantu bazima nawe yaratandukanye n'umugore umujye gutandukana n'umugore byari bimeze njye gutandukana n'umugore nta byari birebere byari amakimbirane nawe urabyumva umuryango yo uyemeje gufata ingamba yo kuba washaka cyangwa warongora nuko hari ibyo wawifuza kugeraho niyo nyuma yawe rero ibyo byose kuko urugo rwacu rwarasenyutse usanga ibyo twari twifuze kugeraho
byashye nkaho bigenda bisubira inyuma kuko urumva nimba wari ufite umufasha ari wagufashaga mu buzima butandukanye haba mu buzima bwanjye runaka kuko yambaga hafi akabasha kumfasha mu mirimo itandukanye haba ari uburyo bw'ibitekerezo no mu buryo bw'ubushobozi kuko buryo umuntu ntago yigira ariko yo uri kumwe n'umufasha wawe hari inama agenda kugira mukaba mwabasha kugera hari byinshi mwashobora kugira ariko ibyo byose bitewe n'uko amakimbirane yabaga ari mu muryango byabaye ngombwa yuko n'iby'utunzi twageragaho byagiye bishira ugasanga mu kugira ngo twongere kwisubira byatubereye ihurizo rirerire cyane pole sana none ukugira ngo umugore amaze kugenda ufite iki kibazo cyo kurangiza vuba intanga nazo zabaye amazi kugeza uyu munsi nuko nguko bimeze oya kugeza uno munsi nago ruko bimeze nyuma byabaye ngombwa yuko nikurikirana hari mugenzi wanjye nawe wari warahuye n'icyo kibazo hari ahantu yandangiye bavurishaga imiti karemano nabashe kuba nagara muri icyo kigo babasha kumfasha hari produit nagiye nkoresha nyuma ariko byaje kusa nkaho birangira baje kunkurikirana naje kwikurikirana bibasha kuba byamfasha mbasha gukira ubumeze neza rwose mundatera akabariro bikagenda neza atari sana wagufashije ninde tumubaze nawe uwamfashije nawe urebye ni ikigo naganyemo ivaraye nuvuga ngo maze guhura n'ibyo bibazo maze gutandukana n'umugore umugore haraho yagiye nawe nkuko nari maze kubikubwira ni nawe wanampamagaye arahandangira mbasha kujya kuyivuriza byanabaye ngombwa yuko nanjye nakumva yuko nabyiga kuba nabijyamo nanjye nkabikora ingaruka zo kwikinisha nimbi cyane madam yaragiye ese kugeza n'ubu ngubu madam nago mukiri kumwe cyangwa washatse undi cyangwa wabivuyemo burundu byagenze gute byaye ngombwa yuko tuza gusubirana ariko wenda madam yabibwirira we turi kumwe wenda yaza akabihera ubuhamya buryo nawe byamubangamiraga Madame wanjye ni we rubavu rwanjye basi muhe kabisa nice yes mwiriweho madamu mwiriwe amakuru ni meza n'umugabo wanjye biranshimishije cyane kuba nahuye na familia y'abantu babiri nkamwe kandi umugabo afite amateka nk'aya ngaya yo kwikinisha n'ingaruka zabyo yaje guhura nazo ibyo avuga ni ukuri byatubayeho aho twamaranye imyaka igera kuri itatu yose dutegereje urubyaro twararubuze mu by'ukuri tukabega ibyatubayeho bamwe bakatubwira bati bashobora kuba barabarozi kubera ko twari abakirisitu tukavuga tuti nta reka tumanze turebe uko byagenda ariko n'ubundi biranga burundu birangira dutandukanye kubera ko yagiraga zimwe muri za ngaruka yababwiye akarangiza vuba njye nkumva birambangamiye nyuma yo kumbangamira rero nahise numva mbese nta peti nkifite biba ngombwa ko dutandukana tumaze gutandukana rero ubwo ninde wasize urugo afata ibyaragenda njyewe naragiye kubera kubyihanganira byari byananiye mu rugo wenyine urugo narari umusigiye ubwo nyine tumaze gutandukana nyuma kubera ko nanjye nakundaga kugira ibibazo by'ama infection nyuma nza kujya kwivuza ngera mu kigo baramfasha bamaze kumfasha nyine mbyinjiramo biba ngombwa ko nanjye mba umuganga muri iryo vuriro nawe wikinishaga se hoya njye nari mfite ibibazo by'ama infection tricomonance aho nagendaga mbona ibibazo bitandukanye urebye neza wasanga twese twari dufite ibibazo kubera ko nanjye natwaraga inda zigenda zivamo nkibaza se nuko arangiza vuba nuko se byagenze bite naje gusanga ari uko nari mfite ama infection hari ibice bimwe by'imbere byari byarangiritse ngeze kwa muganga baramfasha biza gukemuka uburyo rero byakemutsemo urabona bakundanye ntago bapfa gutandukana twarongeye turahura mbona cya kibazo cye cyararangiye reka nkubaze gatoya harya infection z'abagore ziterwa n'iki infection akenshi ziterwa n'ibintu bibiri by'ingenzi hari imibonano mpuzabitsina idakingiye
hakaba n'isuku nya imyanya ndangagitsina akenshi aho ushobora kumesa umwenda w'imbere abenshi bajya bawanika munsi y'igitanda cyangwa se ahantu wiherereye ugasanga ziriya mikrobe niba zinarimo ntabwo zibashije gupfa icyo gihe rero bituma zikwinjirira none ugatangira kugira ibibazo bya hato na hato urakoze cyane mwaje gusubirana gute n'umugabo uburyo twaje gusubiranamo nyine nibyo nakubwiraga ababanye buri aba barabanye twaje kongera guhura birumvikana dukoze cyagikorwa cy'abashakanye mbona ntago bikimeze kwakundi ubwo nyine dutangira duhuza gake gake nubwo nari naramuhuzwe numva nyine naramwanze ariko kubera ko yanyohereje narongiye ngaruka muri mudu none ubu ngubu araryoshye bararyoshye rwose nta kibazo ubu ni neza ubwo nyine nyuma yo kongera gusubirana nyine twaraganiriye turongera turahuza ibintu bigenda neza nabizi ko mu mabanga y'urugo buriya buri ikibazo cyacyo cyose gishobora gukemuka turongera turabana birangira twibarutse nimba ari neza nimba atarakabanga ko mu rugo watubwira gato iminota ingahe cyangwa amasaha angahe ukuntu bimeze neza urabyumva nyine niba yarafite ikibazo cyo kurangiza vuba ubu ngubu rwose ibintu bigende neza ku buryo iyo byagenze neza ni minota 30 ishira nyamara mu byukuri atarayivuza ngo afate imiti wasangaga n'umuntu udashira ku buryo nanjye byangiraga ingaruka ugasanga mpora ndibwa mu kiziba cy'inda icyo gihe nta kintu narinzi nta kintu nayinsobanukiwe nkumva mu kiziba cy'inda ahora hano njya nkibaza ibyabaye bikancanga ubundi ngacika umugongo wepfo icyo gihe ubwo umushiha reka sinakubwira ni ukuvuga ngo ibintu bimeze neza nta kintu namushinja okay ni bande baguhaye imiti none nkuko twabimaze kubivuga naganye mu kigo ubasha kumfasha ariko ahanini ni madamu wanjye nawe yabigizemo uruhare yabigizemo uruhare kuko niwe wabashije kuba yahandangira ubasha kwikurikirana hanyuma ubuzima bya bindi nahuranaga nabyo birarangira nabashogana muri iki kigo babasha kumfasha kugeza naho nanjye nifuje yuko nabyinjiramo nkabo nabikora ariko ahanini ni iki kigo cy'abashobora cyamfasha ariko ahanini bigizwemo n'uyu madamu wanjye kuko yaramfashije cyane madamu wabandi bantu urakoze cyane gufasha umugabo wawe nagombaga kumufasha kuko yari uwanjye kandi ni njye yagombaga kubyarira umusaruro wamufashije gute mu kutubwira ngo hari ukuntu wamufashije nyine nk'uko nabikubwiye tukimara gutandukana ubusanzwe muri secondaire nari narize ibintu bisanzwe ariko nza gukora formation muri laboratoire noneho hari abantu b'inshuti zanjye bakoraga bavurishaga ibimera karimano uri kumva ko ibintu byo kuvura cyangwa se by'ubuganga na mfite honosiyo baza kumpa amahugurwa ndagenda mbyinjiramo ariko mu kubyinjiramo nahuye nabo kubw'uko nari nagiye kwivuza ayo ma infection turaganira nyine tuza kugera kuri izo ngingo barambwira nyine bamaje kumvura mbonye nkize ndavuga nti ibi bintu koko ni serie barambwira bati se waretse tugaguha amahugurwa nawe ukajya udufasha ko tubizi ko ufite ubumenyi biba ngombwa nyine ko ninjiramo maje kwinjiramo natekereje kuwo twashakanye kubera ko hari benshi twafashaga n'ubundi bafite ibyo bibazo umuntu akaza avuga ati ndangiza vuba tutise warikinishije ati rwose ndavuga nti umugabo wanjye yari yarabimpishe ko yikinishije ndavuga nti byashoboka ko afite icyo kibazo cy'uko yikinishije nza kumuhamagara nyine turamufasha tumaje kumufasha nyine urabyumva birakemuka bigenda neza nuhe muti wakoresheje nakoresheje umuti witwa super power super what ayita super power niyo nabashe kuba nakoresha niyo yafashije kumvura super power kukurikira Afrimax TV imagine umuti twa super power none kuri za gahunda nimba iryo zina ryonyine he kuko umuti impamvu na ari wo bampaye gukoresha koko wamfashije kubijyanye n'uburyo bwo gusana kuko prostate yo yari yarangiritse nkuko nakomeze kubabwira ko nakunda kugira ikibazo cyo hari gera ajya kwihagarika nkazana n'amasohoro ariko maze iyo super power icyo yamfashije yabashije kurema twaturema ngingo two muri prostate twari twarangiritse na ya misemburo ya hari misemburo ibasha gufasha kiracyo cya prostate cyane cyo cyari cyarangiritse niho nabashije kuba nakoresha ubasha kumfasha
nyuma gahunda ziza kugenda neza. So ku bantu bafite icyo kibazo nk'icyawe muhuje ikibazo iyo superpower bayikura he? Nkuko warumaze kuyimbwira, umuntu ufite icyo kibazo superpower ashobora kuba yatugana, iyo akaba yayihabwa aciye kuri 0785538 0785538 0785538 ni nimero ushobora kuba yacaho yahamagara mu gihe yaba ikeneye, yaba yarahuye ibibazo nk'uko nanjye nahuye nabyo, nawe ashobora kuba yafashwa agahabwa izo nama zitandukanye. So amagezo nimero bahita bamuhereza ya superpower. Yo amagezo nimero ho waba uri hose, waba uri mu Rwanda, kuko hari nabo tujya tuzohereza bo hanze bakaba uraduhamagaye kuri izo nimero, tubasha kuba twazikohereza, kuba twazikugezaho ku buryo bworoshye, nawe ukabasha kuyikoresha mu gihe wahuye, mu gihe wowe muzima bwawe waba warahuye n'ibi bintu bibazo. Kuko iyo superpower ikoreshwa n'abantu bahura cyangwa cy'abazo cyo kwikinisha cyangwa urabyo kutanuza amabanga y'urwo nk'uko nanjye byambagaho umugore wanjye byangombwa ko twanatandukanye, ariko iyo wayikoresheje gahunda zigenda neza, kuko ndabaho buhamya nk'ikintu nakoresheje cyabashe kuba cyamfasha. Ahanga wavuye ku munota umwe ukubita iminota 30 none. Mu biti minota 30 hari n'igigina narenga yo nariye neza yabashe kumfasha neza kugangaburiye. Hari giye yaje arenze iminota 30 cyane rwose ntagababeshye. Superpower. Madamu wabandi, umugabo nimba wamukubise superpower gahunda zitangira kugenda neza, ese muvura ibyo byo kurangiza vuba gusa cyangwa hari n'ibindi? Oya, urabyumva, niba ari ikigo ntabwo tuvura ingeso yo kwikinisha cyangwa se ayo ma infection. Hari n'ibindi bibazo bitandukanye tugenda tuvura, urugero nka amibe, aho usanga abantu benshi barabaswe na amibe. Noneho hari abantu badasobanukiwe na amibe cyari cyo. Hari abantu usanga baribwa mu nda, ugasanga babuze appetit, ubundi ugasanga bahorana isesemi cyangwa se akafurutwa ku buryo butunguranye, ndetse no kugira constipation cyangwa se impatwe. Ugasanga ntasobanukiwe ko ari amibe. Ko yigeze no ku cyiciro cya gatatu ibigeze ku bwonko, usanga umuntu atubwenge ubundi akagenda yituragura hasi nk'urwaye igicuri. Icyo gihe nawe iyo wumva bimeze bityo uraza tukagufasha. Si ibyo gusa, tugenda tuvura n'indwara zitandukanye nk'uko nakubwiraga, ayo ma infection bamwe ntibazi n'ibimenyetso byayo, aho ushobora kutangira kubona ibintu biva mu myanya ndangagitsina cyane cyane ku rubyiruko, ku gitsina gore, ubundi ugasanga mu gihe winjiye mu mibonano mpuzabitsina uri kokerwa cyangwa se ukababara, waba ugiye kwihagarika nabwo ukumva uri kokerwa. Ibyo byose rero ni ibimenyetso bigaragaza umuntu ufite ama infection. Ejo utazabona wenda uri kubura urubyaro cyangwa se utwara inda siva mu bya hato na hato, ukibaza ibyakubayeho kandi waratangiye kubonaho ibyo bimenyetso byo kuranye, ibyo kubura ubushake mu mibonano mpuzabitsina, kuzana ibintu bidasanzwe mu gitsina cyangwa se kokerwa mu gihe uri mu mibonano mpuzabitsina. Tukaba tubafitiye na produit cyangwa se umuti ku bantu banywa inzoga n'itabi, kubireka byabananiye. Aho nabo turabafasha ku uyu muti, urabafasha rwose mu gihe gito cyane ugatandukana n'iryo tabi ndetse n'iyo nzoga. Dufite n'umuti uvura umwijima ndetse n'igifu ku bantu bagira igifu cyapfutse ubwoya bwacyo cyangwa se gifite acide nyinshi ndetse gishobora kuba gifite na gaze nyinshi, aho usanga umuntu ashobora kuba turi mu bya hato na hato, aho usanga umuntu yumva babara hariya mu kameme, icyo gihe aba ari igifu. Dore ko akenshi giterwa na amibe iba yarajagajaza umubiri wose, ugasanga ibice bimwe na bimwe by'umubiri byarangiritse nk'umwijima, ikagenda ikagera mu mpyiko no muri icyo gifu. Abo nabo turabasha kubafasha. Si ibyo gusa, hari n'abagira ibibazo by'uruhu, aho usanga abantu benshi bafite ipfunwe, bahorana ipfunwe, ugasanga ibishishi byaramumaze, cyangwa se abantu bagira ibibazo by'ise. Murabizi ko ise abantu bakoresha uburyo bwose ariko bikanga, abandi bagira imvuvu ugasanga gutereka umusatsi nabyo byabaye ikibazo. Abo nabo tubafitiye umuti ubasha kubafasha. Babandi bagira inkovu zitandukanye, hari inkovu z'ibyimba se cyangwa ziturika, abagira ibimeme, imyate se, ibyo byose iyo ugeze mu kigo tubasha kugufasha tukagutandukanya nabyo, aho ushobora rwose kuduhamagara kuri ya nimero bagiye bagenda baguha. Atarisa. Yes, urakoze cyane. Ya ku bantu mufite icyo kibazo, muzashakira umugabo yabahaye na nimero ziwe kugira ngo abafashe muri icyo kibazo, kugira ngo gahunda zanyu zigende neza. Mu by'ukuri iyo bitagenda neza hariya umugore aritahira.
ariko ubutatu zamenya nimba n'abadamu bafite bafite ibyo bibazo. This is Afrimax TV tunende kumwe na bwana Pitano na madamu we batuganirije byinshi kubijyanye no kwikinisha n'ingaruka zabyo banakubana tubwiye super power kintu kitwa super power ngo twa tukizi nimba ufite the same problem cyangwa ikibazo uhuje n'umugabo icyo arafite ukeneye ubufasha wabagana bakagwereza yo super power. This is Afrimax TV. My name is Bakti. Behind the camera, I'm going to my boy Kamana. Until next time, we're going to cyane. Ciao, ciao.